Nyirubwenge n'Imana no kuva mu Mukama w'ubwenge ni Ruhanga wanje w'isirimu. Haleluya. Amen. Ndasaba Austin aradufasha. Ninshaba Austin atwase. Turasoma. Nituza kushoma. Matayo. Matayo. Ibice 25. Urupapura orwa 25. Matayo. Matayo. 25. 25. Umurongo wa mbere kugera kuri 11. Omushogo gw'okubanza kukaba 11. Amen. Amen. Umutwe w'ijambo aravuga ngo umugani w'abakobwa 10. Aravuga ngo icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Rekeraho. Amen. Haleluya. Amen. Ubwami, amin. Amina. Bwo buzagereranywa n'abakobwa 10. Obukama bwo mu iguru yabugereranywa n'abashiki 10. Abakobwa 10. Abiki 10. Ngo bazaba ari nk'abandi bafashe amatabaza yabo. Bajya abandi bakwasira amatara gabo. Haleluya. Amen. Aya matabaza bavuga. Amatara bakugamba. Ni ugusenga k'umuntu. No gushaka k'umuntu. Haleluya. Amen. Ese itabaza ryawe rihagaze gute? Mu bakobwa 10. Mu bici 10. Nawe urimo nanjye ndimo. Ni wewe nanjye ndimo. We mukristu ni we mukobwa 10 bavuga. Niwe murokore niwe wici 10 ubagamba. Haleluya. Amen. Aya matabaza bavuga ni ugusenga k'umuntu. Ago matabaza bagamba no gushaka k'umuntu. Komeza. Komezamo. Ariko muri abo 10, 5 bari abapfu, abandi 5, abandi bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana amavuta, ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Haleluya. Amen. Amina. Amina. Abo 5 bari abanyabwenge. Abo 5 abandi bari 5 bari abanyabwenge. abapfapfa. Abandi 5 batine bwenge. Haleluya. Amina. Bari bafite amatabaza bashyiramo amavuta. Akabi n'amatara batekamo amavuta. Ni urugero. Necyo kureberaho. Reba kano gatodo, mba gatodo. Abakwemba akatado, badiga akatara. Bakunda gushyiramo peteroli, akatara dinga katado esanse, akatado. Ibintu nk'ibyo ngibyo. Parafini. Aba 5 b'abanyabwenge 5 barayatwaye b'abanyabwenge bakazatwara kandi yuzuye. yijwire. Yari yuzuye Gakaba peteroli, yishyuye yari peteroli. yuzuye gusenga, yari yuzuye basi. Barangije aho ikintu bashyizeho kurenza ba 5 b'abapfu. Bose batwaye amatara. Bona bakatwara amatara. Batwara amatara yaka. Batwara amatara gakwaka. Yose yuzuye. Bona yijwire. Ariko ari ikintu cyitwa ibanga. Konka iki cyitwa cyane. Aba 5 bari bafite. 5 cyo babiri bini. Abandi 5 batari ba. Abandi 5 cyo babiri batini. Ese muri wowe wifitiye ibanga Ese wowe? muri wowe nechama ki? Abandi batazi. Nechama cy'abantu batakumanya. Haleluya. Amen. Cyangwa nazo tukaririmbana. N'ingano za Twajya mu twese ijuru. Tubyaza mu ijuru. Nta banga ufite. Bame tine cyo yindi. Nta kintu wisigarije. Tine cyo wisigaza. Aba 5 bo bari bafite n'ibindi bisigaje uko bimeze. 5 bakabiri n'ikindi cyo bisigarize. 5 baravuga ngo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo Uwiteka umukwe araje, nimusohoke mumusanganire. Maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amavuta yacu azima. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Bumvishe urusaku. Bakahurira ngwari. Umukwe araje. Ngo umugore yija. Nk'uko Yesu yaza aka kanya. Nk'oku Yesu yakujeze shaha. Ese uriyizeye koko? Ese oyine amasiko? Uriyizeye? Oyine okwikiriza? Haleluya. Amen. Yesu aje aka kanya, yadutwara? Yesu yakujeze shaha, nabasa kutwara? Cyangwa yavuga ngo mugende mwa nkozi z'ibibi mwe, sinigeze mbamenya? Ninga nasa kugira ngo Aho mugende turi ku mukoze rusengero. Tindi kubamanya. Haleluya. Amen. Aba batanu b'abapfapfa babwira batanu b'abanyabwenge Batanu bari mugiye ku bagamba mavuta batanu b'abanyabwenge ngo kuko amatabaza yacu ari kuzima. Atako amatabaza gitu garimo amatara garimo garara. Ese iyo ibibazo bije, Ese itabaza bisibisha ryawe rirari bizima? Ninga nibasa kurara? Iyo ibibazo urimo, itabaza ryawe rikomeza kwaka? Ebizibu byorimu, etara yone kwaka? Cyangwa rirazima? Ninga nerara? Haleluya. Amen. Komeza. Imizamu. 9. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati: "Oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire." 10. Bagiye kugura, umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Amina. Amen. Haleluya. Amena. Hari abakristo bameze nk'abo batanu b'abapfu. Ari abarokore bakoze. Hari n'abakristo bameze nk'abo batanu b'abanyabwenge. Ari abarokore bakoze. Ntibizagutera ubwoba ataje cyakutera ubwoba ngo bishopu, ngo pasiteri, ngo apostle, aya ni amatitire yo mu isi. Ataje cyakuteza ubwoba. Barayaterana bakabacanga. Ibyo ni bitinisa by'umunsi. Hari aho bagera nabo bikabacanga. Iyi naka nabo kabapiganisa. Wa wundi basuzuguye akaba ari utambuka haha. Wa wundi w'ababiri bagaya akaba yatambuka aha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Aba batanu b'abanyarwanda barababwira ngo ntabwo yadukwira. Batanu Barabirikiye, bari bazi ko umugeni ari buti. Bakana bamenya ngo umugore Ese wowe azatinda. mu byo ugendamo, Ishina ryo ryo kugendamo, Ni ikivunge gusa, uri kugenda ufite umurongo. Iyo uri kugenda mu rugendo, urapakinga. Ntiwaza kugenda upakinga. Ugashyiramo ibyo uri burye. Ukatamo ibyo urarye. Ugashyiramo uko urugendo rushobora gutinda ukarara aho hantu. Ukatamo n'ikwatira urugendo rubasa gucererwa urareyo. Haleluya. Amen. Amina. Amen. Aba batanu b'abanyabwenge baravuga ngo ntabwo yadukwira, Batanu ahubwo mwigire mu bahanjuzi mujye kwigurira ayandi. Ahubwo mugende umutari umuzogura ganyu. Haleluya. Amen. Aba batanu b'abapfu Batanu b'abashema baragenda, bagenda, kuko ntabwo bari bwinjire mu bukwe bw'umwami. Twakwasa kutoa mu bukwe. Itara ryawe ritaka. Itara ryo ritakwaka. Haleluya. Amen. Baragenda, urugi rurikinga. Bagenda, urugi rwayekinga. Umugeni arinjira, urugi ruhita rwikinga. Umugore yija, urugi rwahita rwekinga. Birababaje cyane kuba naje gusenga, Ni bishasha. naje gusenga, ariko igihe cy'Imana nikigera ntugeye. Konko bwire bukahika utazeyo. Byaba bibabaje. Nibiteganisa munonga. Nararirimba cyane sijya mu ijuru. Uyetegereze munonga, uyihangane utija kumwe kuzo mwiza. Byaba bibabaje wasi waracuranze Nibasa ntugere. munonga ukwatire nango kanwa kuzo mwiguru. Byaba bibabaje warabwirije ntugere. Nibakushasha wagambire njiri, konko kanwa kuzo mwiguru. Urugi ruriki. Urwiji rwayekinga. Haleluya. Amen. Imana yo mu ijuru idufashe. Mukama w'iguru tukwase. Ese uri muri ba bakobwa batanu Uri muri ba bashiki batanu cyangwa uri muri ba bakobwa bapfuba? Cyangwa uri muri abashiki abashema? Uriyizi, ndiyizi. Noyimanya nanjye ninyimanya. Iri jambo nta wundi rimanukiye. Ekigambo ekiriho nico okizaho. N'uri kuryumva uri hanze. Nanori uri heru. Haleluya. Amen. Hari igihe umuntu avuga ijambo ry'Imana ari mu nzu y'Imana, ariko uri hanze akaba ari uri kubwira. Arobwe butakosaga ekigambo kyaranga. Kuko Imana ijya ibasha gukoresha uburyo bwose Akoresha uburyo bwona kugira ngo ubone ukweho. Haleluya. Amen. Amin. Amina. Komeza umurongo wa 11. Gumiza Mari 11 aho. 11. Hanyuma b'abakobwa bandi nabo baraza, barahamagara bati: "Nyakubahwa, dukingurire." Nawe arabasubiza ati: "Ndababwira ukuri yuko ntabazi. Nuko mube maso, kuko mutazi umunsi cyangwa igihe." Amen. Amen. Amina. Amen. Ba bandi batanu b'abapfu bagiye. Babandi batanu b'abashema bagenzire. Baragarutse, basanga urugi rw'ikinze. Bagarutse basanga urugi rwayikingire. Barangije barakomanga, bagira ngo ni bya bindi bisanzwe. Bamazire batandika kuteza ko nibaze mu bya bindi bya buri joro. Ni bya bindi twamenyereye, ngo turava muri korali tugenda, tuzagaruka turirimbe. Ngo ni bya bindi turagwa mu rwaya, tubyagaruka tweshongore. Bagira ngo ni bya bindi. Bagira ngo ni bya bindi bamenyereye. Bakabwiriza, njya gusambana, ngaruka nongera Niza mbwirize. kure kiri nagoze kushambana. Bamenyereye ijambo ry'Imana. Bamanyire ikigambo cya Bamenyereye Yanga. iby'Imana. Bakaba byaranga Bagira ngo tukunyurwa. ni kwa kundi bihora bisa. Baja kwa kwanda kwayo twaza. Baje basanga urugi rw'iki. Kubisho bashaka rw'iki rw'ikingire. Hari abantu bagera mu byago no mu makuba. Ari abantu bako mu bibiri no mu bizibu. Imana mbivemo, ngende nzaba ngaruka. Kagamba mukama tukanje n'abantu ngaruka. B'abakobwa 10 b'abapfu. Babishikuma babashema. Ari aho bazagenda usanga upfiriyeyo. Noryayika ushanga waferayo. Barakomanga. Bateza kodi. Barakomanga. Bateza kodi. Umwami arangije aravuga ngo: "Nimugende, sinigeze mbamenya." Omugabe byabagamba ngo mugere tinde kubamanya. Ukomeje hasi barakubwira ngo baravuze ngo twarahanuye, ngo twakoze. Bakubuza amaso. Ngo sinigeze mbamenya, mugende mwabazize ibibi. Mwiroko imikoze bimwe. Ibaza ari we bazabibwira. Yebuze ari we Ibaza kwigambara. ari njye bazabibwira. Yebuze ari we kwigambara. Aleluya. Amen. Wibaze, wisubize. Yebuze kandi ugaruka yebuze. Iri jambo ni njye rimanukiye. Ekigambo ninye cyashumirwaho. Sinari nzi ko ndi bubwirize. Nantakukimanya ngo niza kuhura enjiri. Ariko Imana yo yari ibizi ko ndi buhagarare imbere. Konka nangana nakiranguza kwemera omusho gw'entama ze. Haleluya. Amen. Rero ndagira ngo mubwire ngo amazi si yayandi. Ningira ngo tubwabwire buriya. Hindura isengesho wasengaga. Ohindure eshara zo bemushaba. Kuko hari igihe uzahamagara Aha, Imana kwa ruguru. ntikwitabe. Kwetwa mu ruhanga atakwetabe. Hari igihe uzakomanga ntukingurirwe. Teza kodi bakanga kwiguraho. Bavuga ati: "Sinigeze nkumenya, agenda." Bagira ngo yatakumanya, iroko. Ndagira ngo mbasabe ikintu kimwe. Ninjya kushaba ikintu kimwe. Duhaguruke dusabe Imana imbabazi. Twemere tusabe imbabazi. Duhaguruke dusenge Imana yongere twugirire iki, tubane b'abanyabwenge. Twemere tusabe ruhanga tugiye Ubarizwa abanyabwenge. umubare w'abanyabwenge. Aho kwaba abanyabwenge. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amin. Amen. Kuko ari igihe uzakomanga ntukingurire. Arongorwa nicyo tweza kodi utigurwe. Ni bya bindi ujya mu byaha. Ukajya mu bya bindi uba binuzo mu bibi. Ugira ngo ni bya bindi ujya mu byaha. Ukajya mu bya bindi byo tuburamo. Warangiza ugahamagara Imana ikakwitaba, kuko izi kuri ikigoryi cyayo. Wamara kweta ruhanga Hari akakwetaba. igihe izabihagarika. Arongorwa nicyo kubyemereza. Haleluya. Amen. Hari igihe bizahagarara. Arongorwa byayemerera. Muri korali bavuze ndarihagaritse bivuyemo. Hari igihe uzabikora ukagenda ugiye. Arongorwa nicyo gukora ukagenda ukagumayo. Wamara ibyo wambwiye ngo ntabwo ubikoze. Warangiza ukongera ukayitakira ikagusubiza. Wamara ushoka kitakira. Hari igihe bizagera ikakwihorera. Arongorwa nicyo kuka ikakunama. Ndagira ngo ubwire ngo uhagarike ibintu, duhagarike ibintu byo kumenyera Imana. Nikugambira uyemereze ibyo kumanyira ruhanga. Ko hari igihe tuzakomanga ntidukinge. Ako aribwo tuje kukomanga kuteza ko ndi akanga kutwiguriraho. Haleluya. Amen. Ese muri abakobwa batanu urihe? Bishe muri Abakobwa bahi 5. 10 urihe? Iwe muri bahi 10 uri muri bahi? Abakobwa 10 urihe? Aba 10 uri muri bahi? Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana. Ikigambo cya ruhanga. Ni iryo kimara kumbwira, nta kindi nkoze, mbumbuye Bibiliya. Icyeco cyakakikungamba ko nabimbora Bibuli. Amen. Amen. Nsanga niryo ryihuse kugira ngo ryirinde. Shanga nicyo cyakirubwira kugira ngo mukama akibabiriseho. Ku ijambo ryo gufungura. Ikigambo cyo cy'umuruzo. Ijambo ryo gufungura urufunguzo rw'abandi bisaba ngo wihane. Ikigambo cyo Haleluya. kufunga cyitingwa ngo yitise. Kugira ngo Imana iture muri twe nitwihane. Kugira ngo Ruhanga ature muri twe. Ese urumva mu mutima wawe witeguye kwihana, cyangwa uragira ngo ni bya bindi bya Uri umutima gwawe teekateekye kwetisa ningano byangu ryabindi? Haleluya. Amen. Duhaguruke, Imana yo mu ijuru idufashe twihane, twihane. Twemerere Mukama w'omwiguru atukwase, atusase. Amen. Amen. Tugiye gusenga Imana. Tuzabishaba Tubwire Ruhanga. Imana ngo: Mana, tubabarire aho ubona uburangare twageze. Atusasire arubona tutinde kukwasa gye. Muri Atusasire. aba bakobwa 10, Mana, ndashaka kuba mu bakobwa batanu bo Muri abiki 10, Mukama niyitenga kuba mu biki batanu abanyabwenge. Haleluya. Amen. Buri muntu wese yisengere. Buri omwe wena harashabe. Ni wowe wiyizi kuruta uko nkuzi. Niwe kwemanya kukiro kundikumanya. Ni wowe uzi aho ubona wowe Imana yavuga ngo ndagukingure cyangwa Niwe singukingure. kumanya aho kwasa kubona Mukama akajaka. Haleluya. Amen. Mana yacu, Mana ifite imbaraga, Mana ifite ubushobozi n'ubutware, gushimiye kubw'ijambo ryawe, gushimiye kubw'imbabazi zawe. Mana, twibukije ko hari abakobwa 10 bazataha ubukwe bwawe. Mwami, nyemerera muri abakobwa batanu b'abanyabwenge nzabonekemo. Mana, nyemerera unkure mu gitabo cy'urupfu nshyire mu gitabo cy'ubugingo. Mu izina rya Yesu niko nsengeye na bene data turi kumwe. Mana, nyemerera uduhindure abakobwa batanu b'abanyabwenge babashije gutwara amatabaza yabo, barangiza bagatwara n'andi kugira ngo babashe kugira ngo bagutegereze bakwiye. Mana, nyemerera tugutegereze. Mana, dufite amavuta ahagije kuko uri Imana ishobora byose. Dusabye amavuta kugira ngo amatabaza yacu ahorane yaka kugera igihe uzazira. Mana, nyemeranya guhera ku ngoma, utwuzuze Mwuka wawe, utwuzuze Mwuka wawe, utwuzuze imbuto ze, utwuzuze imbuto z'umugisha, utwuzuze agakiza gakwiriye kuko uri Imana ishobora byose. Turinde kumera nk'Abafarisayo. Mu izina rya Yesu, nyemeranya guhera ku ngoma, udukure mu gitabo cy'urupfu dushyire mu gitabo cy'ubugingo kuko uri Imana ishobora byose. Ubwo uzaba uhagaze mu bicu uhamagara bawe, natwe tuziyumva mama, kuko uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera, kuko uri Imana ishoboye byose. Mwana, waravuze ngo tugutabaze uzadutabara. Turagutabaje ngo udutabare, uturwanirire, uturwanirire. Mana, dusabye kuturwanira nyagwara ku ngoma kuko uri Imana ishobora byose. Tujya tubasha gukora ibyiza, mwari kwibika dutanga imbere kuko twambaye inyama n'amaraso. Nyagwara ku ngoma, tugirira neza, utugirire imbabazi, utugirire ibambe, wongera utugarukaho, wongera ugaruka ku bashakazi bawe, wongera ugaruka ku basha bawe, wongera ugaruka ku rubyiruko, wongera ugaruka ku bamama mwari, wongera ugaruka ku bagabo mwari, ugaruka ku bana bato, ugahora mu cyumba cyacu muri kumwe n'umwasa wawe ngo mwami mwuzuye Umwuka Wera, mwana mutanu Nyamara ndwara kuva musuka Umwuka wawe Wera muri twe kuko uri Imana ishobora byose, kuko uri Imana ikomeye. Ndagushimiye kuri Imana idukura mu gitabo cy'urupfu ikadushyira mu gitabo cy'ubugingo. Ndagushimiye kuri Imana igiye kutwongera iminsi yo kuguhimbaza no kukuramya. Ndagushimiye kuri Imana itwishimiye. Nzenze nizeye kuri Imana iri kumwe natwe. Amen. Amen. Amena. Amen.